nibyigi ciro kinini cyane ninzozi zibayimpamo guhagarara hano imbere yanyu. Ndashima cyane umuryango FPR Inkotanyi kuko nk'urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi twavutse tubona igihugu cyiza, igihugu gitemba amata n'ubuki, igihugu tutazi uguhagurutsa mu ishuri kubuza kwiga kubera uri we, twarize twiga neza tutabajijwe iwacu hariho ubu turaminuza, umwana w'umukobwa murambona ndasa neza naraminuje, indimi mvuga zo ntabwo mwazibara. Ubu ngubu rwose ndadudubiza. You taught us to be smart, resilient, and to think big. Niyo mpamvu uyu munsi nje kubagezaho urugendo rwanjye rwo kwiteza imbere. Naratangiye ngeze kure ariko ndanakomeje. Mfite umushinga muto witwa Latarte, nongerera agaciro ifarini ndetse nkadatanga amafunguro yihuse hano mu karere ka Huye. Natangiye ngitangira kaminuza ntekereza nti ese nindangiza kwiga nanjye nzatonda umurongo ngiye gutangaza jeroneri. Oya, ubu byaje mu ikoranabuhanga ni ugupyonda gusa bikaba byagezeyo. Ariko ndavuga nti oya, ntago nabikora gutyo. Ndatekereza ndavuga ntishobora kwishingira nanjye ibyanjye ngakora, kuko nyakuba chairman wacu hari ikintu muhora mutubwira: kwigira, gutekereza hejuru y'ibitekerezo. Naratekereje mu mafaranga nahabwaga yo kwitunga, nkavuga ngo reka nitere icyuma rimwe na rimwe aho nari gusohoka mbikeho makeya, nimba nari kugura amapantaro abiri reka ngure imwe kugira ngo ngire ahantu nzagera cya gitekerezo cyanjye cyo gutangira kwikorera nanjye nzakigereho. Ndangije kaminuza nyakuba chairman nagannye banke dutera imbere, mu bwizigame bwanjye nari maze kugira nasabye mwinguzanyo y'ibihumbi 500 ariyo nahereyeho ngura ifuru ntoya yo gukora imigati ndetse n'amakeke, kuko narabonye ko mu karere kacu ka Huye twari dufite ikibazo kimwe, amakeke twifuzaga y'ibirori twakundaga kuyatumiza i Kigali. Ndavuga nti ntibikwiriye, reka natwe twihangira ibyacu dukore ibyacu. Ndatangira, abantu benshi baheruka muri Huye kera bazi ko umugati uba kwa Vena, siho gusa no kuri Latatu usigaye uhaba. Niyo mpamvu rero natangiye ndakora gahoro gahoro, nza kugira amahirwe njya mu marushanwa yitwa Tourist Mink, mbasha gutsindira miliyoni 10 ndetse nyuma y'ayo marushanwa naje kongera kugira amahirwe njya mu yandi marushanwa ya Youth Connect naho ntsindira miliyoni 4 n'igice, zatumye mva ku bakozi babiri nari naratangiranye ngera ku bakozi 15 mfite ubu ngubu bose b'urubyiruko, ndetse umusaruro wacu uriyongera. Twatangiye dukora ibiro 5 ubu durakora ibiro 50 ku munsi. Ibyo byose nyakuba chairman ni imiteguro yanyu myiza muba mwaduteguriye, mukadushakira abaterankunga, mukatwigisha kwihangira imirimo. Ndabibashimiye cyane. Ndijwi ry'urubyiruko rwinshi ruri aha ngaha, ntago ari njye jyenyine, hari n'abandi benshi bateye imbere tubikesha gahunda zanyu nziza muba mwatuzaniye. FPR oye! Ubumwe, demokarasi, amajyambere, oye, oye, oye! Nyakuba chairman, ndacyakomeje inzira y'iterambere. Ubu ngubu mwaduhaye ibikorwa remezo, dufite imihanda myiza inyerera, kaburimbo, iminota 30 mba ngeze Gisagara, 45 mba ndi Nyamagabe. Niyo mpamvu nanjye uko mutegura nanjye ndategura, ubu gahunda ni ukujyana amashami ku Gisagara na Nyamagabe, nkongera n'umubare w'abakozi, tugakora nk'urubyiruko tukiteza imbere. Nyakuba chairman, ndongera no kubashimira kuko umushinga wanjye ntago ari njye njyenyine wateje imbere. Mu bakozi banjye babiri muri bo nabashije kubishyurira secondaire basubiye kwiga, ndetse nanjye ndacyaminuza, ubu ngubu ndi kwiga icyiciro cya gatatu cya kaminuza. Byose ndabikesha umushinga wanjye. Nyakuba chairman, ndagira ngo ndeke kurambirana, mbashimire cyane, mbashimire politike yanyu nziza, ndetse mbasezeranye ko akarere kacu ka Huye mwabibonye ko dusigaye dukeye, ariko turacyakomeje, tuzabatungura mu myaka iri imbere, turacyafite ibikorwa byinshi byo gukora, urubyiruko turi tayari, turiteguye guteza imbere akarere kacu ndetse n'u Rwanda rwacu. Reka soze nongera kwibutsa urubyiruko gahunda dufite 15 nyakanga nta yindi. Amahitamo yacu ni hehe? Ni ku gipfunsi. Murakoze cyane, mwibuka bari aha ngaha muze guca kuri Latarte kugira ngo mutaza kwicwa n'inzara. Murakoze cyane chairman.
Murakoze nyakuba chairman twari tugeze mu mwanya mwiza wo gutumira umunyamuryango uza guhamya ibigwi byanyu ariko umwana unyuzaha avuza umugi w'abanyabwenge anyibutsa ko hari ibyo tugomba guserebura nyakuba chairman Dr. Paul Kagame doktora yanyu turayishimiye turayitashye nyakuba chairman ikindi ntagenda ntavuze nakomojeho nababwiye ko ndi umurezi hari ikindi kintu tubakundira nk'abarezi abarezi dukunda igitsure cyiza kigiraho kivana abantu kikagiraho kibageze namwe ndagira ngo mbabwire ko tubakundira igitsure cyanyu kitajya kihanganira ikibi ari nacyo cyatumye ari nacyo cyatumye igihugu cyacu kigeraho kigeze abana bato nka Gloria bakaba barimo biteza imbere murakoze cyane munyihanganire sinari kugenda ntakavuze reka rero ntumire umunyamuryango Dr. Musafiri Ildefonse aze ahamye ibigwi byanyu ndetse n'iby'umuryango wacu FPR Inkotanyi ni karibu turanamusaba kandi ngo aze kuba dutumirira nyakuba chairman mutugezeho ubutumwa mwaduteguriye kuri uyu munsi FPR oye nyakuba chairman murakoze kumpa umwanya nanjye nejejwe no kubavuga ibirwi kuri njyewe biroroshye cyane nanjye nitwa Musafiri Ildefonse ngira ngo mbaye wa kabiri muri campaign hari uwo twumvishaho mu bugesha utoroshye cyane ariko nanjye ngiye kubabwira ukuntu ntoroshye nyakuba wa chairman mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda muri uyu mujyi w'intiti nibwo mwafashe umwanzuro wo kohereza abantu benshi muri kaminuza batitaye ku cyo ari cyo cyose bwa mbere mu mateka y'u Rwanda hano haje abanyeshuri igihumbi magana abiri basohotse mu mvaho bwa mbere nanjye nari ndimo tugeze muri kaminuza y'u Rwanda uwo munsi uwo mwaka niho harutse ikintu cyitwa makizari makizari nyakuba chairman ni umuntu uzaza afite icyumba cyo kubamo yarangiza agasanga mugenzi we akamucumbikira ku gitanda kimwe ntabwo ari ku gitanda kimwe makizari rero akabaho umucumbikira akitwa boss yahano twamenye ko bya bintu nyakubacanye mu gihe ajya avuga ngo u Rwanda ni runini
urwanda n'urugari urukwavu rumwe gusasira batanu uwo mugani nibwo twawumvise abanyarwanda cya cyuma cyatanganyije umuntu umwe kikamo abantu bane cyatanganyije babiri kikamo abantu batandatu abanyarwanda twiga gutyo turi benshi nyakubahwa chairman nyuma wasobanurije ijambo Makiza na Nyirankomoze no kuryo Gloria yavuze byo kwitera icyuma Makiza yarangwaga no kwitera icyuma kwitera icyuma ni jargon y'intiti ya hano no skipping some meals kwitera icyuma ubwo imwe uhitamo kutarya breakfast cyangwa uhitamo kutarya ibya saa sita cyangwa uhitamo kutarya ibya nijoro icyo nashaka kubabwira nuko Makiza yari yamaze igihe gito ahinduka boss yakomeza ubwo ndivuga urugendo rwanjye ngeze aho mpinduka mwarimu wa kaminuza ngeze aho chairman arareba aravuga ati ariko ndabona wa minister w'ubuhinzi n'ubworozi avuga ati seriously chairman ni umuntu wenyine ubasha kureba umuntu akabona icyo yashobora watiyumvamo namwe niko mva ntabishobora se ndabona wabishobora okay ubwo ari ubivuze ngaho mu butumwa ngende ama message ndamanuka nza mu kazi ba Makizari murahari abaye abenshi bashaka bari hano inyuma abaye ba Makizari murahari ni muhumure chairman turi kumwe ako chairman ndashaka kubavuga ibigwi ariko mvuga amashimwe ari muri iyi ntara muri aka karere cyane cyane mbwira n'urubyiruko rugiye gutora bwa mbere akare kahuye karanezerewe abatoye bihuye baranezerewe hari stade iri hirya hangaha imaze amezi atandatu ariyo yonyine mu Rwanda yemewe gukinirwaho imikino mpuzamahanga bafite imihanda inyerera ariko muzatora ndahuye igisagara mwaje igisagara aho baherutse kudusasa cyane bajyaga baca gatadoa barangiza bakazana itara kandi ngo itara naryo rigira urutambi ya myotsi igakomeza bagezeho barabaza atariko chairman arabaza atariko aho hantu habiki bati habanyira mugengere iva mwikize ngo amashanyarazi noneho gisagara mugende bitaduha mu bitureke mubakira uruganda rukora amashanyarazi rwaraje chairman oye nzaguterana mu guteza urwanda rwacu niwe inyanza aho rwose sinababwira ntawe kijya kure kwa muganga utugari twose dufite poste de sante ariko ikirenze nyakuba chairman abaturage barahangaha ariko nyaruguru baje kumunini amadarapo hejuru kumunini barahari ntacyo nabonye mu buzima cyandutira urukundo we wankuyi wacu ku rwesero rukai urukundo rwo kumunini ntago nanjye narusobanukiye sinzi ikintu kihaba chairman atari ko we ntago yavuye ku rwesero yavuye kure cyane yari muri Amerika ameze neza nk'abandi bajene bose yigira ishuri ryiza azaje ku rugamba ntago nava muri Amerika nje ku rugamba ngiye ntago nabishobora niwe wenyine wabishobora chairman babwira rero rubyiruko twebwe abakuru n'abandi nange ndacyara rubyiruko rwagakeya twamaze gukora umuti tumaze imyaka myinshi twarakoze umuti ntabwo dushaka ko abantu bazatora bwa mbere baza kutwicira umuti twagize amahirwe twemerera yemera kuba umukandida ariko urubyiruko tube bwa mbere muzatorane nibyo tuzamutora kumunini rero aravuga ati ariko kumunini hari umuhanda ugerayo bati nawe mubahuza na huye vuba arongeye ati kumunini ariko bafite ibitaro byaraje arongeye aravuga ati nyakubahwa chairman muzangena mujya mukora bahura n'umuntu muri Amerika
Hamwe ati ko nshaho zafata mu Rwanda ibintu by'icyayi nge hehe. Ati kumunina. Bateye icyayi batangiye gukinywa uruganda rwaruziye ariko kumunina muzatorane. Tuzatorane. Kagame Poro oye. Ntituzagutererana. Yakuba Chairman abantu mu ntara y'amajyepfo n'ubuzima rwose nibyo nyakuba Chairman abantu mu ntara y'amajyepfo heri hano bose bavuga n'amasura 36 yisumbuye bumva vuba urubanza ku 15 n'abanyarurucabana hano nagiraga ngo mbisabire muze mubabwire iby'uru rukundo mwabakunze kuko nibwo baje kumva naho ubundi amatora na yacu amahitamo na yacu chairman ko bakame nuwacu singiro numva wundi ngo nwe kore hari yaturumvikana muraho murakoze cyane bantu bahuye Gisagara Nyanza Nyaruguru muraho cyane Mwakoze kuza muri benshi Twari dukumburanye Ntabwo twaherukanaga Ariko igikorwa nk'iki ni cyiza kuko kiraduhuza kiraduhuza kikatwibutsa byinshi ni igikorwa rero cyavuzwe tuzitabira itariki 15 z'uku kwezi gutaha ariko nini gikorwa murakoze cyane nibishaka bibe byombi rero reka mpere nanone gushimira ari ubuyobozi bwa FPR ari mwebwe intore n'abayoboke ba FPR ndashimira n'indi mitwe ya politiki igomba kuba iri hano bihagarariwe n'abayobozi bayo bafatanije na FPR ndabashimira cyane kuko urugendo tugenze muri iyi myaka mirongo itatu ishize ni urugendo rwarimo byinshi urugendo rukomeye ariko rwageze aho rubamo n'ibyiza sinirwa nsubiramo amateka menshi cyane ariko reka mbabwire makeya ayo nzi nanjye ndetse mpereye ku byo iri defense yari amaze kutubwira bijyanye na kaminuza
muri iriya kaminuza gye nayisuye kera ngira ngo Defonse yaratavuka mirongo irindwi n'umunani hari abantu twari tuziranye bigagayo gye nari naje inaha naseseye kuko gye nari impunzi n'abaga hanze ndi umwana muto ntabwo ari muto cyane nari maze gukuramo naje hano nazaga hano haje nk'inshuro eshatu icyo nibuka nshaka kubabwira stade iri hano hafi ngira ngo sinzi niba bahinduyemo ya pere cyangwa iracyari ntabwo ari yo hari stade ntoya muri mirongo irindwi n'umunani naje hano njyayo no kureba umupira umuntu w'inshuti yanjye najyaga nsura ndetse icyo gihe wabaga muri universite antwara ku mupira mirongo irindwi n'umunani mukura na Panthere Noire barakinaga icyo gihe njyana niyo nshuti yanjye ariko nkajya mbona abantu barandeba ni nko kuvuga ngo ariko aka kantu ntabwo ari akintanga ndetse ubwo umukino ugiye kurangira iyo nshuti yanjye yari yanzanye arambwira ngo ariko urabizi ngo reka tuva ahangaho umupira utararangira ngo ubundi hano ibikurikiraho cyane cyane iyo abangaba abo ba Panthere niyo batsinzwe abantu barakubitwa ndavuga nti ntakubitirwa ahangaha tugenda hasigaye nk'iminota nk'icumi ngo umupira urangire urumva rero twabanye kera tutaranamenyana usibye ko n'ubundi twari bamwe twari dukwiye kuba tumenyana ariko bamwe muri twe twabaga hanze ntabwo twabaga hano kubera impamvu ntirirwa nsubiramo ariko ntibizongera nk'uko ubivuze ntabwo bizongera ku uwo ari we wese icyo kibazo cyakemuwe burundu cyakemuwe burundu gikemurwa namwe nanjye twari kumwe abenshi hano nubwo bari bataravuka namwe twari kumwe twari kumwe kubera ko aho muvukiye naho mukuriye muri hano turi kumwe turi mu nzira imwe ntibizasubira kubera mwebwe si byo gutora FPR rero n'umukandida wayo nicyo bivuze ni ukuvuga ngo ayo mateka mabi ntazasubira ntazasubira ntagasubire iyo politiki rero iyo amaze kugira uruhande
ikaba politike yo kubaka ubumwe bw'abanyagihugu bw'abanyarwanda ndetse tukakira n'abavahanda hari hose neza amajyambere yubakirwaho n'ayarihuta umutekano bishingiraho tugomba kuwitaho ugakomera kugira ngo hatazagira igihungabanya iyo politiki nayo majyambere sibyo naho ku mukandida muzahitamo ndabyemeye igituma mbyemera nuko ibyo muzantorera ni namwe muzabikora ubwo rero akazi kanjye karoroshye ni ukubajya imbere tugafatanya tugagenda urugendo rumwe rwiyubaka rwubaka igihugu cyacu mbese amajyambere ni ya yandi azahoraza uko umwaka uhise tariki buri iraza yihuta iziho tuyitegereje n'ejo bundi ariko uragira ngo aho muri aha umugambi mufite uko mwaje mungana uribwira ngo kugutora ko ntikwarangiye ahubwo bityo rero kudutindira icyo bivuze ni uko bikorwa bikava mu nzira noneho tugakora akazi ko kubaka tukihuta urubyiruko ruri hano mbona uko mungana n'ahandi nanyuze ejo bundi ntawe rudaha icyizere mubacika intege ntabwo ndimo ubwo namwe ni uko nguko sibyo murakoze cyane murakoze cyane ubwo se ikindi nababwirije murakoze cyane
ndabizi ko mwamaze umwanya munini hano mutegereje ko duhura ubicyasubiraho icyakurikira no kwidagadura tugaceza tukabyina hanyuma ariko hari icyo ntarangiza ntavuze cy'akababaro nigeze kumva ko hari impanuka yabaye mu bantu bamwe bazaga hano ndetse bamwe bagatakaza ubuzima abandi bagakomereka rwose nagira ngo nifatanye namwe hanyuma iyo mpanuka yabaye abo yahitanye abavandimwe babo imiryango yabo cyangwa bakomeretse nagira ngo mvuge ko turi kumwe nabo harakorwa igishoboka cyose abakomeretse kugira ngo bavurwe ariko ndanababwira ko muri ibi byose turimo mugerageze nta ubuza impanuka kuba ariko ari ukuntu abantu bakora bikazigabanya gusa ariko ubundi yashatse kubiraba nagira ngo tugerageze ibishoboka ibyo abantu bashobora hari ibyo badashobora dukora ibishoboka turebe ko ibi byishimo akazi dutegereje imbere kagiye gukorwa twabinyuramo neza tugabanyije izo mpanuka kubera ko n'ubushize aho twatangiriye mu minsi ya mbere hari ukuntu abantu bihuse baragwirana nabwo havamo abandi abantu nka babiri bapfuye n'umuntu umwe ntagapfe binyuze muri ubwo buryo abantu barapfa ariko bapfa mu buryo busanzwe nagira ngo rero ibyo gusa byibutse tugerageze uko dushoboye ariko twifatanye nabo bagize ibyo byabo ibyo rero tubihereho nanone bitwongera imbaraga gukora ibyo twifuza gukora inzira turimo ibyo tuzakora itariki 15 rwose ndabashimiye cyane mwakoze kuza uko mungana uku nanjye ndabakunda kandi ntabwo ari ubuduhuye gusa nzagaruka no kubashimira turi kumwe mwakoze cyane mugire umunsi mwiza musubire mu ngo zanyu neza mugire imigisha y'Imana uzongera ungabire wambaye inka neza mwiturindi ayiragira cyane mu rwurindi bacu wambaye inka we yangabiye inka nziza ngo ndinganire n'abantu ndacyamutashye urahurahura nkaho uwangabiye inka we ndacyagutashya uwangabiye inka we uzongera ungabire wambaye inka neza mw
ishyirwa ryize bagano rwangarambo murenzo kugana mise aha nuko mbereza kuzarukoza bagira cyo Ndacyamutashye urahura urahura ahuwanga bihinkawe